Yes, reka nangire nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba The Storycast Media. Yekomeje kumva kuri mikoroni Junior Regis, tujye kugenda tubana tuganira kuri amwe akora akomeje kugenda avuga hano iwacu mu Rwanda. Makuru yacu rero tukaba tugiye kuba tureba amwe makuru abaye yakomeje kugenda caracara, turaza kuba duhera mu karere ka Rulindo. Mu karere ka Rulindo rero amakuru akomeje kugenda avugamo n'amakuru ya Gitifu w'umurenge we wirukanwe mu buryo bitewe n'amategeko, kugeza ubu akaba yagizwe umujyanama wa meya wa karere ka Rulindo. Turaza kandi kuba dukomeza mu karere ka Ngororero, aho umwarimu yaje kuba yitaba Imana ngo yituraga hasi ari kwigisha abanyeshuri bikarangira hasize ubuzima. Turaza kandi kuba komereza mu rwego rw'igihugu rw'ingororamuco RCS rushinjwa gukata amafaranga abakozi ndetse no kubahemba badakora. Byose tugiye kuba tugenda tubiganiraho. Reka nongere mwibutse yuko rero wowe utarakanda subscribe, kanda subscribe rwose ntarirarenga, kugira ngo uje uba uwa mbere ubanza kumenyeshwa amakuru yasohotse agisohoka rwose uhite uyabonera igihe. Amakuru yacu rero reka tuyahere mu karere ka Rulindo nk'uko narimaze kubikubwira. Karere ka Rulindo rero nyuma y'inkuru yari imaze iminsi ivugwa mu karere ka Rulindo hagati ya meya Mukanyirigira Judite ndetse na Ndagijimana Frodoir wari Gitifu umurenge wa Mbogo, nuko kugeza ubu amakuru dukesha ikinyamakuru Bwiza nuko uyu mugabo wari Gitifu umurenge wa Mbogo yamaze kuba ashyirwa muri komite njyanama y'akarere ka Rulindo. Ibi byabaye ku munsi w'ejo kuwa mbere tariki enye Ugushyingo 2024 mu masaha ya saa 10 n'igice, nibwo mu nyubako ikorera makarere ka Rulindo habaye inama iyobowe na meya Mukanyirigira Judite, yigaga ku buryo uyu Ndagijimana Frodoir yasubizwa mu kazi kuko yari yarirukanwe mu buryo butemewe n'amategeko. Komisiyo ishinzwe abakozi yari maze kwandikira uyu muyobozi inshuro zigera kuri 3 imusaba ko Ndagijimana Frodoir yasubizwa mu kazi kuko uburyo yirukanwemo budakurikije amategeko. Kuri inshuro rero amakuru dukesha ikinyamakuru Bwiza, ikinyamakuru Bwiza na makuru cyakuye ahantu hizewe nuko Ndagijimana Frodoir yamaze gusubizwa mu kazi ariko agahita ahindurirwa inshingano kuko yagizwe umujyanama wa komite nyobozi y'akarere ka Rulindo. Ngo nokuvuga ko ari umwe mu bajyanama bameye akarere ka Rulindo. Bwo twageragezaga gukoresha umurongo wa telefone perezida njyanama y'akarere ka Rulindo Dusabirane Aimable yatangarije ikinyamakuru Bwiza ko ayo makuru yuko Ndagijimana Frodoir yasubijwe mu nshingano ndetse akagirwa n'umujyanama wa komite nyobozi ntayo azi, kandi izo nshingano nta nizigeze zitangwa. Ubwo rero twageragezaga kuvugisha meya w'akarere ka Rulindo ndetse na Gitifu Frodoir wahawe izi nshingano zo kuba umujyanama wa meya, ntago twabashije kubafatisha ariko mu gihe hari andi makuru atandukanye n'aya turibuze kubona turaza gukomeza kuyabagezaho. Ndetse nongera nkwibutse yuko nimba wifuza gukomeza kugenda umenya amakuru nk'aya ngaya agiye atandukanye akomeje kugenda avugwa iwacu mu Rwanda, wakanda subscribe ugakanda like ukagira n'icyo utangaza muri comment ndetse ugasangiza n'inshuti zawe ukora share. Makuru yacu rero reka duhite tuyakomereza mu karere ka Ngororero mu burengerazuba bw'u Rwanda. Amakuru rero ahari mu karere ka Ngororero ni inkuru y'akababaro, ubwo umwarimu mu karere ka Ngororero yari ari imbere y'abanyeshuri ari kubigisha yitura hasi birangira anahasize ubuzima. Umwarimu witwa Nsengimana Juvenal wigishaga ku kigo cy'amashuri abanza cya Mukingi murenge wabwira yituye hasi imbere y'abanyeshuri birangira anahasize ubuzima. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero rero buvuga ko bwatunguwe n'urupfu rw'umurezi witwaga Nsengimana Juvenal wagiye kwigisha ari muzima bikarangira avuyeyo atakiri muzima. Ubwo yatangiraga gutanga amasomo rero yaje kwitura hasi anahasiga ubuzima. Umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Ngororero bwana Vice Mayor Mukunduhirwe Benjamin yatangaje ko bamenye iby'urupfu rw'uyu mwarimu ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere tariki enye Ugushyingo 2024. Mukunduhirwe Benjamin Vice Mayor w'aka karere ka Ngororero yatangaje ko bagiye gukorana yatangaje ko abakorana na Nsengimana Juvenal ubwo no kuvuga abarimu bagenzi be ubwo batangarizaga ubuyobozi bw'akarere ka Ngororero imbere y'abana babonye yikubi abana baje kuba batanga ubuhamya. Ubwo no kuvuga abana be muyigisha batanze ubuhamya yuko babonye yikubita hasi bahamagaza imbangukira gutabara yagera yamaze gushyira mu mwuka. Bwana Vice Mayor Mukunduhirwe Benjamin yatangaje ko
babwiye uko byagenze. Akomeza agira ati ubu nderekeza ku ishuri ribanza rya Mukingi guhumuriza abanyeshuri n'abarimu bagenzi be bakorana. Bwana Vice Mayor Mukunduhirwe Benjamin yakomeje atangaza ko yabanje ku bitaro bya Muhororo kureba umurambo w'uyu mwarimu witabye Imana Nsengimana Juvenal. Nyakwigendera Nsengimana Juvenal akaba yitabye Imana afite imyaka 50 y'amavuko, akaba yakomokaga mu mudugudu wa Gasharu akagari ka Mutare umurenge wa Macuba akarere ka Nyamasheke ko mu burengerazuba bw'u Rwanda. Yaracumbitse mu murenge wa Bwira kubera impamvu z'akazi niho yakoreraga mu karere ka Ngororero. Ubuyobozi bw'akarere buvuga ko butegereje raporo ya muganga igaragaza icyishe Nsengimana Juvenal kuko ubusanzwe nta ndwara yarafite izwi wavuga ko ariyo yazize. Mukundirwe Benjamin Vice Mayor w'akarere ka Ngororero unashinzwe imibereho myiza y'abaturage b'akarere ka Ngororero yakomeje avuga ko bagiye gukorana ibiganiro nabo mu muryango wa nyakwigendera kugira ngo hafatwe umwanzuro w'umunsi azashyingurwa. Murambo wa Nsengimana Juvenal wajyanwe mu bitaro bya Muhororo gukorerwa isuzuma. Ngaye ngo ko rero reka dukomeze kwihanganisha umuryango w'uyu mwarimu witabye Imana ngo yari mu kazi ari we Nsengimana Juvenal. Makuru yacu yo mu Rwanda reka tuyasoreze mu rwego rw'igihugu ngororamuco ruzwi nka RCS. Mu Rwanda rero abacungagereza barirwa mwijana barasaba ubutabera bakava mu gihirairo barimo. Hashize amezi agera ku 10 bahagaritswe n'urwego rw'amagereza bakavuga ko batazi igihe bazasubirira mu kazi cyangwa se nimba barirukanywe nabyo bemenye bishakira kaza handi. Wera muri Gicurasi 2024 nibwo urwego rw'igihugu rushinzwe igorora Rwanda Correctional Service rwemeje ko rwarekuye abacungagereza 135 bari bamaze igihe kigera ku mezi 5 bafungiwe mu ishuri ry'amahugurwa ry'urwo rwego rw'igihugu ngororamuco riherereye mu karere ka Rwamagana ubwo bari bakurikiranweho amakosa agiye atandukanye. Icyo gihe rero hari amakuru yavugaga ko bakoze imyigaragambyo yo kwicisha inzara bavuga ko bafungiwe ubusa. Abo babwiye ikinyamakuru Voice of Africa ko nyuma yuko Rwanda Correctional Service cyangwa se RCS barekuye bagiye kumara amezi agera kuri 7 badasubizwa mu kazi cyangwa ngo basezererwe bajye kwishakira kaza handi. Icyakora bavuga ko babona imishahara gusa badahabwa amafaranga yo kurya angana n'ibihumbi 36 bari basanzwe bahabwa iyo babaga bakiri mu kazi. Bakavuga ko bafite impungenge kuko batari mu kazi bagasaba ko bagasubizwamo cyangwa bagasezererwa. Bavuga ko kandi bakomeje gukatwa aya mafaranga yo kurya kandi batakirya basigaye bitunze ku giti cyabo bakibaza kugeza amagingo ya aho ano mafaranga ajya. Umwe mu bahagaritswe na RCS yatangaje ko agira ati twategereje ko tubona ibaruwa idusubiza mu kazi twarahebye amaso yaheze mu kirere biratubangamiye natwe nk'abantu bakunda igihugu bashaka ko dukorera igihugu kumva ko twahembwa amafaranga ya leta tudakora ntago bikwiye. Ikindi kandi bavuga ko naho bashobora kubona ntago bashobora kubona aho kuba ndetse ntanubwo banabona aho bakora akazi kuko nta muntu uhumura akazi asanzwe afite kandi mu buryo bugaragara. Undi nawe akaba yageze ati na hano wajya gusaba akazi ngo bakaguhe. Icyifuzo turi gusaba RCS nuko badukura mu gihirahiro bakadusubiza mu kazi. Ubwo nibatwirukana bazaba bafite imenyetso bigaragaza ko umukozi wa leta yirukanywe. RCS ntacyo iratangaza ku busabe bw'abacungagereza kuko umunyamakuru umwe yagerageje kuvugisha urwego ariko ntirwagira icyo rumutangariza. Nyamara umuvugizi wa RCS CSP Kubwimana Therese yigeze gutangariza itangazamakuru ko iyo umukozi wa RCS ubusanzwe akoze amakosa atuma ajyanwa mu nkiko hari ubwo biba ngombwa ko avanwa mu kazi ariko hari nubwo uru rwego rufata icyemezo cyo kubahana kugira ngo bitekerezeho bahindure imyitwarire kugira ngo bazakore neza kurushaho. Umwe mu banyamategeko utifuje ko imyirondoro ye ijya hagaragara yatangaje ko bariya abantu bafunzwe binyuranye mu buryo bunyuranyije n'amategeko avuga ko uwo birukana ari uwarwaye igihe cy'amezi 6 ariko iyo amezi 3 ashize
amezi atandatu ataruzura batangira kumuhemba kimwe cya kabiri cy'umushahara yarasanzwe ahembwa y'amezi yuzuye ataratu rero baramusezerera bakamusezera ku mpamvu z'uburwayi agahabwa nimerekeza uyu munyamategeko rero bavuga ko bari bafunzwe n'urwego bari bafunzwe n'urwego ngororamuco rw'igihugu ruzwi nka RCS Rwanda Correction Service bari bafunzwe mu buryo rero bunyuranyije n'amategeko ibyaha bakurikiranweho bafungiwe ibyaha bitandukanye bafungiwe ahantu hatemewe n'amategeko ubusanzwe muri discipline nibemerewe kurenza ameza ane n'iminsi 8 gusa kugeza ubu aba bacungagereza bavuga ko batazi niba barirukanwe mu kazi cyangwa se bari mu bihano inkuru ya RCS niyo dusoreje amakuru amakuru nawe naguteguye yakomeje kugenda avugwa hani wacu mu Rwanda yomvuga kuri mikoronari junior regis ingi ni the storycast media kanda subscribe n'ubutarayika ndetse ukande na like share ndetse na comment wandi dusubire mu biganiro by'ubutaha.